guys, hello again. Ikaze kuri Healing Word Official, turi kumwe na Wise Valence. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Nahaye mutwe uvuga ngo ibintu bitanu byahindura ubuzima bwawe, cyangwa se uburyo bwo kuva mu ivu ukambara ikamba. Mbere na mbere, niba uri kuri iyi channel uri kunyumva, kora subscribe kugira ngo ubutumwa buzabuca kuri no channel ujye wongera ubwumve, cyangwa se uhite umenya ko tubushyizeho ubashe kububona, kandi byagufasha mu buzima bwawe buri hano imbere, kandi urabukoreye Imana. Kubera ko gukora subscribe niko ibyigisho byose nagiye nkora YouTube izagenda ibona ko hari abantu babikurikirana, bitangire bibe displayed ahantu ku ma wall pages. Kumwe umuntu ajya kuri YouTube bwa mbere ahita abona icyigisho, bitume nyine yagira amatsiko yo kugikandamo kandi kibe cyamukiza. Mu yandi magambo, ni nkaho tuzaba dufatanyije gukora ivugabutumwa. Rero nishimiye kunshyigikira ukora subscribe kuri ubutumwa bwiza tugiye gufatanya. Reka dusenge kugira ngo tubone uko tuganira. Turagushimiye Mana yacu nyiribiremwa, Mana ishobora byose, wowe watanze umwana wawe ukunda cyane kugira ngo aze kudupfira, kugira ngo tubone amahoro, kugira ngo tubone ubuzima, kugira ngo tubeho, kandi aducungure, yishyure ibihano n'ibyaha twagiye dukora n'ibyo dukora buri munsi. Rero turagusabye ngo utugire neza muri kiganiro tugiye kuganira. Dore ni ikiganiro gifite aho kiganisha mu bugingo. Twirukanye kirogoya yose mu izina rya Yesu, twirukanye umwuka upinga mu izina rya Yesu, twirukanye imbaraga z'umwijima n'abadayimoni basahura ijambo ry'Imana. Reka abantu bose bari kumva ubu butumwa n'abazabwumva buzababohore, bubakure mu mwijima no muri gereza ifungiranye ibitekerezo by'umwuka, kugira ngo babashe kwakira imbaraga nshya, kandi iri jambo rigira aho ribakura rigere n'aho ribageza. Ndagushimiye kuri kumwe natwe, izina ryawe niryubahwe, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Rero mbahaye ikaze kuri Healing Word Official. Nanone reka tuganire ijambo ry'Imana. Ikintu nshaka kubabwira, sinitaye ku buzima urimo, ubuzima wabayemo, ibibazo wanyuzemo, agahinda, ibikubabaje, ibiguteye ubwoba, cyangwa se wenda urakize cyangwa urakennye. Ikintu kimwe niko nzi ko ubuzima bwose uriho n'urwego uriho, waba uri politician, waba ukora mu buzima busanzwe wikorera, ibintu byose wagezeho, naho uri, naho uciritse, uri hasi, uko umeze kose, umuntu wese mu buzima bwose abamo agira urwego ajya mu ivu, cyangwa se abaho ubuzima bw'ivu, cyangwa se abaho mu buzima bwo hasi bw'ubwoba, cyangwa se agahura n'ibintu bimutera guhangayika, ibintu bituma ubabara, ibintu bituma ugira agahinda, ibintu bigutera ubwoba, bya bintu bigukanga. Urwego rwose uriho rw'ubuzima ugira ibintu biguhangayikisha mu buzima bwawe. Wenda ushobora kuba ucuruza ibintu, ibicuruzwa byawe biturutse wenda mu Buhinde, biturutse muri China, ukibaza amazi biri bucemo, ukumva wenda hari kuberamo intambara, ugahangayika. Ushobora kuba ufite urusengero, ukoramo ivugabutumwa, wabona abayoboke bose bagenda, ugahangayika. Ushobora kuba ukora business uri guhomba, ushobora kuba ucuruza inyanya, ucuruza ibiki byose ukanabihomba. Umuntu wese mu buzima afite ibintu byamuhangayikisha, indwara zidakira, ibibazo. Ariko reka mbabwire yuko, cyangwa nkubwire ko ubuzima bwose ubamo bumeze nk'ivu wigaraguramo. Ubwo buzima ntago ukeneye kubwakira ngo bugire ubuzima bwa burundu kuri wowe, cyangwa bugire nk'aho ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Ukeneye kumenya ko hari Imana ifata abantu ikabakura mu ivu, yarangiza ikabambika ikamba. Ntago ndi kwite ku mpamvu ubuhanuzi Yesaya yabuhanuye naho yari ari n'impamvu. Turitaho ku kintu yashaka kuvuga n'intego yashaka kuvuga, iba ariyo twitaho. Kubera ko Imana dufite mu buzima, cyangwa se Imana dufite ni Imana idakangwa n'ibyapfuye, kubera ko izura n'ibyapfuye. Murabizi ko ijya kuzura Lazaro, yabwiye Mariya na Marita, yabwiye ngo sinakubwiye ngo ntiwizera ngo uraza kubona ubwiza bw'Imana.
hari abageze aravuga ngo ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azongera abeho. Mu yandi magambo, ibintu byose byawe n'ibyapfuye birongera bikabaho. Yesu ntabwo ajya akangwa n'ibintu byapfuye, agira ahantu abantu bapfuye akabaha ubuzima. Bisobanuye ko ibintu byose niyo byaba bigeze mu ivu, wariyakiriye ivu waraniryisize, uvuga ngo abazaza bose bazasanga muri iri vu nigaraguramo. Yesu we ngaraza akagukura muri rya vu akakwambika ikamba ry'ubwiza. Bibiliya ivuga ngo Yesu muri Ezekiyeli, ngo Yesu ni umugani yaciye, ariko Ezekiyeli yameze nk'ari kuvuga uburyo Imana igize ikakuvugaho ijambo. Ngo Yesu yasanze ngo umuntu yahise ngo ku mwana ngo yigaraguraga mu mukungugu, ngo arangije nyine ni Imana yavugaga ngo nagusanze wigaragura mu mukungugu, ngo maze kugusanga wigaragura mu mukungugu, ngo mbona abantu bagutereranye, ngo nta nubwo bagushaririye n'umukungugu wawe ntibawushaririye, ngo nta n'imyenda bakwambitse nk'uruhinja, ngo warariraga nta n'uwari ukwitayeho, nta wagukarabije, nta n'uwagize gute. Hari igihe tuba mu buzima ugasanga ntabwo twitaweho, ntawe twitayeho, ntawe ushaka no kumenya ibyo ducamo, abantu bakadutera umugongo, tukarira, tugataka. Ariko reka nkubwire yuko nubwo uri gutaka abantu bakakwihorera, Imana yo ntigeze ikureka. Hari ibintu ducamo tukibwira ko ari ryo herezo ry'ubuzima bwacu, ariko Imana nishyira akadomo ku buzima bwacu. Arakomeza Ezekiyeli akavuga ngo nagusanze ngo mu mukungugu wigaragura, urira wambaye n'ubusa, nta n'ikintu ufite na kimwe, ngo ndangije nkugezeho, haleluya, ngo mbona nta kindi kintu nagukorera, sinagucyura, sinagutunga, ngo ngusigaho ijambo ryitwa baho gusa. Ndavuga ngo baho tu. Niya ndirimbo noze ise mbonye yarembye ngo baho, ngamusigaho ijambo ryitwa baho. No mu buzima bwa nyuma tujya tubaho, abantu babona twapfuye bakaba bati akuka asigaranye kara nakamuhohereza mumwihorere, bakabona rero duhuriye ahantu turi gusirimba. Mu kwizera Imana hari ibintu bijya bihinduka mu izina rya Yesu. None hari ikintu kimwe nkundira Imana nkanayitinya. Hari igihe utayizera, utanayisenga, mbega utagira umwanya wo gusenga Imana, utanayizi, utayizi, ariko ugasanga irakuzi. Noneho abantu bakaba bazi kuri uri gitabwa, naho bwawe utiyizi, n'Imana itakuzi, wenda uzwi na Satani cyangwa uzwi n'ikindi kintu runaka, bitewe n'uko abantu baba bakwifuriza. Ariko ugasanga Imana yagutoranije kera batabizi, uragiye utama hepfiri, Imana ikaba yagutoranije batabizi. Rero ibintu abantu bavuga ntitukabyite, tujye twita ku by'Imana ituvugaho. Iri jambo tujya kuganiraho cyangwa se ibintu 5 byakuvana mu ivu bikakwambika ikamba, turabigenderaho muri ubu buryo ngiye kubabwira. Gusa ikintu kimwe nshaka kuvuga kindi cy'ingenzi ni uko impamvu uhora urira cyangwa se unaganya ni wowe, nta kindi kibitera ni wowe, ntago ari abantu, si n'Imana. Impamvu wirambiwe cyangwa se ukiyanga ni wowe ubitera. Ubuzima bwawe uyu munsi wabuye ikindi cyerekezo uramutse ubihisemo. Ikindi, niba ushaka kwiyahura, ukumva uteraganwe, ukumva wariyanze, ukumva urababaye, ukumva ibyo byose ni amahitamo yawe, si amahitamo y'Imana, si n'amahitamo y'abantu, si n'amahitamo ya Satani. Kubera ko ubuzima bwawe buri mu biganza byawe, ni wowe ugomba guhitamo ahantu ugana n'icyo ugomba kuganamo. Impamvu mbwiye ngo si amahitamo ya Satani atugambiriraho ibibi, ariko natwe tugambirira ibindi byo kurwanya bya bibi, kuko Imana ihora mu ruhande rwacu. Tugiye kurebera hamwe rero uburyo umuntu yava mu ivu akambara ikamba ry'ubwiza, uburyo ava mu gahinda urimo, mu marira, mu bibazo, mu biguteye agahinda n'ibigutera ubwoba, ukavanga ino menyerero ngomba kuyica. Hari umuririmbyi yavuze ngo there is a power in the name of Jesus to break every chain. Hari imbaraga mu maraso ya Yesu zibasha guca iminyururu yose ibasha kutuboha. Hari imbaraga mu maraso ya Yesu zibasha gukuraho amajwi atubwira ngo ubwo buzima urimo nibwo uzapfiramo, ubwo buzima urimo ntibuzahinduka, ubwo buzima urimo ni icyago kuri wowe, ubwo buzima urimo nibwo warazwe, ubwo buzima urimo ni karande ni kavukire, ubwo buzima urimo nibwo uzahoramo. Hari imbaraga mu maraso ya Yesu ziza zigashwanyaguza, zikamenagura ubwo buzima bw'amarira n'agahinda duhoramo, zikamenagura ubuzima bw'ubukene n'ubwoba, zikamenagura ubuzima bw'amajwi ahora atubwira ko ntacyo tuzimara, tuzapfa gutya, zikamenagura ubuzima bw'amajwi akubwira yuko uko abandi bapfuye mu muryango ariko nawe uzapfa. Ariko ndagira nkubwire ko hari imbaraga za Yesu zibasha kumenagura ibyo byose. Reka twumve iri jambo ry'Imana Yesaya yagiye abwira abantu b'i Siyoni,
Bisirayeli barira bafite agahinda, biraburiye, bari kuririra gupfa, ariko Imana ibabonamo ubuzima. Yesaya 61:3, Yesaya 61:3 cyangwa se Yesaya 31:3 handitse ngo yantumye no gushyiriraho itegeko ab'Isiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Umva ibi bintu, yantumye, ninde wamutumye? Uwatumye Yesaya ni Uwiteka. Gushyiriraho itegeko, aleluya, gushyiraho itegeko cyangwa se guhindura uko ibintu byari bimeze. Ndagira ngo ubwire ko Uwiteka afite gahunda yo guhindura uko ibintu byawe bimeze, afite gahunda yo guhindura orudere y'ibintu byawe uko bimeze. Ahubwo ikibazo, imyumvire yawe ntabwo iri guhabanya n'ibyo Uwiteka agutekerezaho. Rimwe na rimwe abantu tujya dukora ibintu bijyanye n'ibyo dutekereza kuko tutaramara gukura mu bwenge ngo tumenye Imana iri kudutekerezaho ibiki, kuko ibintu Imana idutekerezaho iyo tubihuje n'ibyo idushakaho koko dukora ibintu binini kandi byagutse birenze n'ubushobozi bwacu, kugira ngo Imana igende ishyira imbaraga mu ntege nke zacu tubashe kugera ahantu harehare Imana ishaka ko tugeraho. Hari igihe turira Imana iri kubona ibyishimo, hari n'igihe tujya gushyingura Imana iri kubona kubyinana na Lazaro ari muzima. Niyo mpamvu Yesaya yavuze ngo nabibonye ko n'undi mutazumva ibyo ndi kuvuga, ahubwo nge naje gutegeka cyangwa se nje gushyiraho ihame, nje guhindura icyerekezo cy'ibyo Isiyoni iri gucamo, nje guhindura icyerekezo cy'ibintu muri kunyuramo mu izina rya Yesu. Yavuze ngo nje gukuraho ikamba, nje kukwambika ikamba mu cyimbo cy'ivu. Ikamba ubundi risobanura urundi rwego cyangwa se ubutware cyangwa se kuyobora. Mu yandi magambo, nje kuguha ikamba, nje kuguha gutwara byose ibintu bikuzengereje ugiye kubigenda hejuru. Muri Zaburi haravuga, Zaburi 91 haravuga ngo uzajya ukandagira inzoka na sikoropiyo. Uje gutwara byose, nje kukwambika ikamba. Abantu bagukurira amasari, abantu bagukuriye sariti bavuge ngo byarahindutse, ugira abantu uyobora mu izina rya Yesu. Ahubwo urabyizeye? Mu yandi magambo, ibyagutwaraga ibikuyobora niwe ugiye kubitwara. Noneho ibyakugendaga hejuru ugiye kujya ubigenda hejuru. Ivu risobanura imibabaro cyangwa se urugendo n'ubuzima bikubabaza, utishimiye, bitagushimisha, bigukandamiza, bigutera ubwoba. Ibyo byose, iyo mibabaro rero niyo isobanura ivu. Kera Abisirayeli bisigaga ivu babaga bapfushije, cyangwa se umwami yagize ibibazo, cyangwa se habaye igihugu cyatewe hagapfa abantu benshi, habaga icyo bita kwirabura kwari ukwisiga ivu, bakarira, bakaboroga, bakagira agahinda. Rero ubuzima bwacu tubamo rimwe na rimwe bujya butuma tumera nk'abari mu gahinda, mbega ubuzima busharira tubamo bushushanya ibibazo, imibabaro n'agahinda, kwigunga, ubwoba n'ibindi byose bikadukandamiza. Ariko njya mvuga, cyangwa se turebeye nk'Abanyarwanda, twagerageje kuva mu ivu twambara ikamba ry'ubwiza. Ntabwo wenda turagera ku rwego tuvuga ngo twararyambaye burundu, turacyakomeje n'urugendo, hagenda hajyaho izindi nyenyeri zigiye zitandukanye kuri iryo kamba twambaye, ariko twavuye mu ivu. Ndumva nta muntu wabirwanya. Mu ivu rya kera ry'amoko, mu ivu ry'ubwicanyi, mu ivu rya jenoside, mu ivu ryo kurondana n'ibindi byinshi, mu bukene, mu kubuza nyakatsi. Tuva mu ivu ry'ibintu byinshi cyane twagiye tuvamo. Good governance, twambara ubuzima, tuva muri bad governance tujya muri good governance n'ibintu byinshi. Ariko ikintu ushaka kuvuga ni uko hari ibyiringiro ko Uwiteka Imana yatuvana mu ivu akatwambika ikamba. Yobu ari kugeragezwa yaravuze ngo hari ibyiringiro ko igiti cyatemwa. Ni bagenzi be babimubwiye ngo hari ibyiringiro yuko igiti cyatemwa kikongera kigashibuka kikazana amababi. Ibyo byiringiro birahari kuko Uwiteka arabishoboye. Uwiteka afata igiti akakimeza mu butayu. Rero izo mbaraga z'Uwiteka
nizo zakuvana mu ivu zikakwambika ikamba uramutse umwemereye, kurenza ko wakiheba ngo wumve ko upfuye. Ahubwo urizeye. Amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, amavuta yo kunezerwa ni amavuta y'ibyishimo, ni ukwishima, ni ukukuvanaho kwirabura. Njya ntekereza Dawidi yajyaga aragira intama akababara akayigunga kuko yari wenyine, ihwa niri mu jomba saratakana nande. Ariko igihe kiragera Dawidi arazamurwa, iryari ikamba ry'amarira n'ibibazo bihindurwa amavuta yo kunezerwa. Mu cyimbo cy'ubwirabure cyase cyo kurira yambikwa kunezerwa, arishima. Ubwirabure no gusiga cyase no kwisiga, ni ivu wisiga ry'uko wafushije uri kurira cyangwa ubabaye. Rero uyu munsi nta byo kwirabura kuko nta gupfusha ukundi, kandi uzura n'ibyapfuye arahari. Haleluya. Uyu munsi nta gupfusha kuko nta bwirabura ukundi, nta n'ibyo kwisiga ivu, kuko Yesu uzura n'ibyapfuye arahari. Mbere y'uko uri kuririra ibyenda gupfa, niyo byapfa Yesu yabizura. Imana ishimwe. Rero nta kwirabura, nta gahinda. Kandi niba uri umunyarwanda cyangwa uri mu yindi si, uri mu kundi mugabane, niba uri mu Rwanda, ibyiringiro by'ubuzima biragaragara, tuvanye aho twavuye n'aho abakurambere batubwira bacu banyuze. Niba uri n'ahandi kandi nabwo, Imana ifite imbaraga zo kukurengera aho uri hose. Umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umwambaro wihebye. Ubuzima bwawe bubi umazemo igihe, niwo mwambaro wihebye, niwo mwambaro w'agahinda, niwo mwambaro ubabaye. Yesu aguhaye umwambaro w'ibyishimo. Fata ibintu unyuzemo cyangwa wanyuzemo umazemo iminsi, wumve ko atari karande ku buzima bwawe. Rimwe na rimwe hari Imana ijya ivugana nawe, mwana wanjye ndakuzamuye, nguteje imbere, ndaguhagurukije. Rimwe na rimwe ukumva ibyo bintu warabirambiwe, ukumva nta nubwo, ukumva ni nk'aho Imana ibeshya. Ariko ndakubwira ko yavuganye nawe itabeshye, ahubwo renje kugutegura kwinjira muri bya bintu, nibyo bintu bitinda. Njya mvuga ngo ikintu cya mbere kigora mu buzima bwa gikristo no mu buzima busanzwe bwacu, ko Imana yavuganye n'ibyo izadukorera, ni ibintu byoroshye cyane. Ariko kugutegura kugira ngo ukwire muri bya bintu, nicyo kintu cya mbere kigora mu buzima bwacu. Niba ushaka kwihutisha amasezerano y'Imana ku buzima bwawe, biragusaba ko wowe ubwawe wikwedura cyangwa se ugerageza kwiexpandinga kugira ngo umitinge n'ama expectation y'Imana ku buzima bwawe, kugira ngo ukwire mu mwambaro Imana yakugeneye w'ibyishimo. Wambaye w'ibibazo n'uw'agahinda, ariko Imana kugira ngo izakwambike w'ibyishimo, haracamo renje yo gutegura kugira ngo uzagukwire. Kuko imyenda yose cyangwa se imyambaro yose ntabwo ari kidukwira, ntabwo ikwira abantu bose icyarimwe. Ukeneye kubanza kwiexpandinga kugira ngo ubashe gukwira mu mwambaro Uwiteka yaguteguriye, kuko ushobora kuwambara nabyo bikakubera ikindi kibazo. Yesu yaravuze ngo ntawe ufata vino ishaje ngo ikire mu mifuka mishya, nta n'ufata imifuka mishya ngo ayishyiremo vino ishaje. Ni uko utatera ikiremo gishya ku mwenda ushaje. There's no best fit. Rero ikintu nshaka kuvuga ni ukureba uburyo ukwira mu myambaro Imana iguha. Rero mu gihe cyo kwitoza gukwira mu myambaro Imana iriho kugenera hariya hirya, biragusaba kugira gute ko ubana n'Imana ukayegera cyane. Ikindi ni izera Imana. Turaza kubirebaho cyane, turaza kubirebaho, twizera Imana kugira ngo twegerane n'Imana. Okay, ibintu tugiye kureba n'ibya bintu bitanu byatuma uva mu ivu ukambara ikamba ry'ubwiza. Ikintu cya mbere, ca bugufi kugira ngo abakomeye n'aboroheje bakwisanzureho, kuko ingeri zose uje kuzikenera. Niba ushaka kuva mu ivu ukambara ikamba, ukagera ku kwambara ikamba, ni uko ukeneye guca bugufi kugira ngo abakomeye n'aboroheje bakwisanzureho. Kuko niba ushaka kugira ngo ugere ku kwambara ikamba ry'ubwiza, ntiwahagera utaziranye n'aboroheje n'abakomeye. Rero nugenda utera imigeri, ntabwo uzigera umenyana n'abo bantu. Yesu yaje yiyoroheje kugira ngo twese atubone. Iyo Yesu aza avugana n'abakire gusa, abakene ntitwari kumumenya, kandi abakene twari kujya twitaza Yesu, kuko abantu dukennye cyangwa duciriritse ni twebwe abantu ba mbere biheza cyane. Ndetse mu gihe umukire ntashobora kwiheza, umukire yinjira akubita ibirayi byawe, umugeri bimusanze mu muryango, kuko n'ubundi ntabihonyora araza kubyishyura.
bari kujya banasanga Yesu akamubwira ati bite bro, umeze neza bro. Ariko Yesu yaje ahereye ku bantu bose, abakomeye, aboroheje, aratwegera kugira ngo twese tubashe kumubonera rimwe. Rero ukeneye abakomeye n'aboroheje kugira ngo ahari bakuzamure. Urabizi neza ko Eliya kugira ngo arokoke iminsi iriya minsi yakeneye agafu. Kari agafu umuntu yaragasanganye yari yoroheje, kandi byari ibihe by'amapfu by'ubusonzi. Iyo ataza kugira uriya muntu, ndakumenyesha ko Eliya ari gupfa neza bikarangira. Rero mwivurimo aka kanya, muri ubwo buzima bw'ubwirabure ukeneyemo guca bugufi cyane kugira ngo ntuzuzagutabara, ntuzi niba ari ibikona, kuko Imana ikoresha ibintu byose kugira ngo tubeho. Ikindi, business laws cyangwa se amategeko ya business harimo kwicisha bugufi kugira ngo ubone money powers, umenye n'ibiciro, umenye n'ubuzima, kugira ngo ubone money powers, ubone nabo bita aba stakeholders n'aba shareholders, no kubanza ugaca bugufi. Mu mategeko ya business niko ameze. Ikindi, niyo wakira gutukazamuka, iyo kugira ngo abakire mubane neza, nuko wabona yuko utishyira hejuru, ko umukire iyo umwiyemeye uramwemeraho nawe akize, aragutera umugongo usigara uri wenyine. Rero no mu buzima bwacu bwa buri munsi ugomba guca bugufi, ukabucira bugufi Imana n'abantu bose kugira ngo ubashe kubashyikira. Icya kabiri, kugira ngo uve mu ivu ugere ku ikamba. Icya kabiri, nyurwa kandi wishimira aho ugeze, ariko uhora urarikira ahandi haruta aho uri. Nyurwa kandi wishimira aho ugeze, ariko uhora urarikira ahandi haruta aho uri. Abantu bishimye amabwira ngo kunyurwa no kurarikira n'ibintu bitandukanye. Wowe niba impamvu tunyurwa ni iki? Biravuga ngo iyo ufite ibintu ufite mu mutima unyuzwe bivamo inyungu nyinshi. Iyo unyuzwe bisobanuye kugira amahoro. Abantu benshi babuze amahoro. Umuntu arafite amamiliyoni ariko aryama ahangayitse. Umuntu afite akazi keza ariko arahangayitse. Wowe ufite akagwembe 50 uraryama ugasinzira, ukanabibyimamo, ukabisuramo, ukabinezerwamo, ukabisekamo, ukabinyweramo. Bisobanuye ko wowe ikintu wakoze waranyuzwe. Ariko ntago irari ryashize, kuko ejo ushobora kwa-applyinga mu kandi kazi, ushobora kongera business, ugashakisha inkunga. Wenyurwa n'akazi urimo wishime, unyurwe, ariko irari nturishire my friend. Ugomeze ushakishe, wumve ko ukeneye ahantu ibindi bintu, ariko wibura amahoro mu byo urimo. Managing ibyo urimo, ureke guta ubwonko n'umutima ngo wumve ko utabayeho neza. Iyo unyuzwe nturarikira, nta no gushakisha, ntukenera izindi mpinduka. Nutanyurwa n'urwego uriho kandi nanone uzabaho utishimye, uzahora kure y'Imana. Haleluya. Ibintu ni ibintu bibiri bitandukanye. Iyo unyuzwe cyane nturarikira, kandi iyo utanyuzwe nanone nta rundi rwego ushaka kujyaho. Nakubwira ko ari ikintu cyiza, managinga kunyurwa no kurarikira. Ujye unyurwa, ariko rwa stage Imana ikugejejeho nayishimire. Bivuze ngo iyo utanyuzwe nta nubwo wajya ni mu rusengero ngo ubwire abantu ngo Imana yampaye akazi, kuko nikakunyuze deja. Uranyurwa, ariko guma irari ryo kuvuga ngo ndashaka kurarikira kandi kazi keza karenza akangaka. Ibyo byo bihoraho. Rero ikintu kitugora mu buzima kitandukanye n'Imana cyane ni mismanagement iri hagati yo kunyurwa no kurarikira ikindi kintu kizima wageraho mu buzima bwawe. Ntuzatuze mu gihe uzi ko hari ikindi kintu cyiza wageraho. Reka tusome Abayahura 13:5 kugira ngo bidufashe. Abayahura 13:5 handitse ngo ntimukagire ingeso zo gukunda impiya, ahubwo mujye munyurwa n'ibyo mufite, kuko ubwayo yavuze iti sinzagusiga na hato kandi ntabwo nzaguhana na hato. Abayahura 13:5 handitse ngo ntimukagire ingeso zo gukunda impiya, ahubwo mujye munyurwa n'ibyo mufite, kuko ubwayo yavuze iti sinzagusiga na hato kandi ntabwo nzaguhana na hato. Izera Imana. Ubwo icyo nashaka kuvuga nuko dukwiye kunyurwa. Dukomeza ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo Imana nitunyurwa, Imana ntizadusiga, ntizanaduhana na gatoya. Ikindi cya gatatu, izera Imana, ubaha Imana kandi usenge Imana cyane. Ikindi kintu cyaza gishaka kuvana mu ivu kikakugeza ku ikamba ry'ubwiza ni ukwizera Imana, ukubaha Imana kandi ukasenga Imana cyane. Umuntu wese ategetswe gukorera Imana
cyangwa Satani. Kandi kwa Satani niho dutakaza byinshi cyane. Iyo uri kuva mu ivu wambara ikamba ry'ubwiza, bigusaba imbaraga nyinshi zigushitura cyane. Iyo rero wisunze Satani ntajya guhereza ibintu, ahubwo umuha byinshi kurushaho. Kuko abapfumu bagusaba ibintu byinshi, abapfumu bagusenyera urugo, abapfumu bagusenyera n'inka wari ufite n'ihene urayitanga, bagusaba amafaranga menshi. Nyine ibintu by'umwijima akenshi bidusaba amafaranga menshi. Njya mbwira abantu ngo akenshi twagahisemo Imana cyane, kuko kwa Satani barakora cyane bashishikaye, batamba ibitambo, batanga amatungo, batanga amafaranga, batanga ibiki. Mu gihe mu Mana it's a pray, no gusenga, no umwanya wonyine uha Imana, umwanya uha Imana kandi ugakora cyane. Senga wiragize Imana n'ibyawe byose n'abawe bose, kiranuka wirinde ubuhemu, ugendane. Iyo uri mu ivu cyangwa se uri kwigaragura mu ivu riravu turi kuvuga, cyangwa se mu bibazo byawe, mu bintu byanze kukuvaho byakobereye imisozi, akenshi nta byiringiro uba ufite. Uba ubona ubuzima bwaragucuramanye, abandi bose batera imbere, wowe uri inyuma. Uba ubona ari we wasigaye inyuma, ubona abantu bakwanga, ubona ubuzima bwarakubereye bubi, ubona imvura ari wowe igwira wenyine, nta mvura ujya ugwisha iri mu rugero, ukabona izuba ari wowe ryasa umutwe rikawumena wenyine. Ariko icyo gihe nicyo gihe cyonyine uba ukeneyemo Imana, kuko Imana niyo nyine itanga ibyishimo kubera umwuka wera iba yaduhaye na Roho Mutagatifu. Igiduha ibyishimo bitaguranwa, ibyishimo bitajya bisimburwa, ibyishimo bitagurwa, bitishyurwa, bidaturutse mu bushobozi bw'ibyo dutunze n'amafaranga. Imana iguha ibyishimo byo guseka utabonye amafaranga, utabonye imitungo, kumva uranezerewe tu. Rero ibyo byishimo bituma twisunika, bigatuma dukora kandi tutihebye ngo dukore amakosa mu buzima busanzwe. Abaheburayo 11 rimwe yaranditse ngo kwizera. Abaheburayo 11 umurongo wa mbere handitse ngo kwizera ni ukumenya ibyiringiro udashidikanya ko bitazaba, kandi ko kutumenyesha ko tutareba ko ari iby'ukuri. Iyo wizera Imana, iyo usenga Imana, iyo ubana n'Imana, utangira kwizera ibidahari ko bihari. Utangira kubona wambaye ikamba ntaryo ridahari. Utangira kubona wavuye mu ntama wayoboye ubwami. Utangira kubona wavuye ku marembo, ubwo twageze kwa Moridekayi, wavuye ku marembo bagushyize bari kugutambagiza umurwa. Utangira kubona bari kukugurisha, twageze kwa Yosefu, bakugurisha kandi wowe uri kugaburira isi yose. Wafashe uri minisiteri w'ingabo, uri minisiteri wabinjira n'abasohoka, uri minisiteri, uri vice perezida, minisiteri w'ibiryo, ushinzwe stock manager w'igihugu. Wowe utangira kubona bakugurisha bene so, ariko uri stock manager w'igihugu. Ibyo bintu byose bituruka mu gusenga no mu kwizera udashidikanya ko ibyo wizera ari iby'ukuri. Icya kane rero, kora cyane kuko Imana iha umugisha ibyo wakoze, ntiha umugisha ibyo wasenze ngo biguteze imbere. Ntiha umugisha amasengesho wasenze. Tuvuge mu magambo meza, niba ushaka gutera imbere ukeneye gukora cyane. Niba ushaka gutera imbere, kora management y'amasengesho usenga no gukora. Gira umwanya wo gukora n'umwanya wo gusenga. Wivuga ngo nzasenga cyane Imana izansubiza, vuga ngo nzasenga nanakore, kuko amasengesho wasenze nayo guha umugisha ibyo ukora, ntago ari ayo gusubirizwa aho wasengeye. Wenda sinzi ayo masengesho ajya bibaho abantu bagahita babona ababafasha, bakabona amafaranga aje bitunguranye, umuntu akayasiga ku muryango wawe. Ariko biriya bintu ntukabyizeremo 100%, kuko ari amahirwe aba ku bantu 5% ry'abantu basenga ku isi nibo biriya bintu bibaho. Nako ni kenshi 5%. Abandi bose barajya gukora, Imana igaha umugisha ibyo bakoze. Rero sinzi niba uri muri 5% ntiwabimenya, byabyiza unyuze mu nzira y'akazi, kuko ari nayo Imana yahaye abantu guhera kera kose. Imana yategetse abakurambere bacu gukorera isi ngo tubeho. Itangiriro 2:15 handitse ngo Uwiteka Imana ijyana wa muntu ngo na Adamu, imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Wumvise ko harimo cultivating agriculture, harimo guhinga. Ntago hari inganda n'ibindi n'amatekinoloji, ariko yabwiye Adamu ngo ugomba guhingira ino ngobyi kugira ngo ubeho.
Itangiriro 3:19 handitse ngo gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima. Gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima. Itangiriro 3:19. Edeni yari imaze guhumana, Eva yakoze ibyaha. Reka tuvuye Eva yarakoze icyaha na Adamu ubwo yaguye mu cyaha. Imana ibwira Adamu iramubwira ngo gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima. Nta gukora, there is no food. Ugutakoze ntiwariye, nturibona ariki. Rero umwanya dufata dusenga tumanagingemo, tuhuze no gukora kugira ngo Imana ihe umugisha imirimo y'amaboko yacu. Kumanaginga neza time yo gusenga kwa Dawidi mu ishyamba no kuragira intama byatumye se amugirira icyizere ko ari wari usigaye, anamwohereza ku rugamba. Iyo atajya ku rugamba ntago Dawidi ntiyari kumenyekana. Yego hara mu ntama akazisaziramo. 5 haranditse ngo ntukibagirwe abakugiriye neza n'Imana yagiye ikuzamura, utazaburaho watangiriye. Ntukibagirwe. Icya 5, ntukibagirwe abakugiriye neza n'Imana yagiye ikuzamura, utazasubira aho watangiriye. Abantu benshi bajya bibagirwa aka kantu, ukibagirwa ahantu wavuye, ukibagirwa Imana yakuzamuye, ukibagirwa abantu bagufashije, ugahita ubura n'ijambo ryitwa karma. Abantu ntabwo bajya babyiringirira, ariko karma ni ingaruka z'ikintu wakoze kera zikugaruka. Niba usuzuguye abantu, karma yawe uzasanga mu myaka izaza abantu bazatangira bagusuzugure bakubahuke. Niba abantu baragufashije ukabicaho, ubutaha niwongera kugira mu gihe cyo gufashwa ntawe uzagufasha. Iyo utangiye kwiyemera abantu bagucikaho. Iyo utangiye kwibona uba utangiye gutwara icyubahiro cy'Imana, ihita igushyira hasi. Imigani 16:18 handitse ngo kwibona kubanziriza kurimbuka, kandi umutima wirarira ubanziriza kugwa. Imigani 16:18 handitse ngo kwibona kubanziriza kurimbuka, kandi umutima wirarira ubanziriza kugwa. Urugero nagwa rworoshye ni Nebukadinezari. Yaragiye atera imbere yubaka Babuloni, agera ku rwego ngo yubatse yaragiye yubaka umurwa cyangwa se yubaka ama etaje, atera indabyo mu kirere n'inzu z'ibirahure. Ubwo komantere z'amazu yari yarubatse Babuloni, ugeramo ukavuga ati niyo napfa mbonye Babuloni. Imana iramureka pe, aramamara. Ariko hari akantu yakoze kagakosa. Bari mu bintu uzakora byose, ntuzafate icyubahiro cy'Imana ngo kinireho, cyangwa ukinire ku bwibone bw'Imana, cyangwa se ku bwibone bw'umugabo, cyangwa se ku kintu gukinishe umugabo. Umuntu wese w'umugabo gukinire ku cyubahiro cye. Nebukadinezari yaravuze ati mwabonye neza, urabona Babuloni niyubakiye yanjye n'amaboko yanjye. Aho yibagiwe Imana, kandi aho bivuga ko harimo amayerekwa y'abahungu ba Daniel n'abandi. Atangira kumva ko ibintu ari we wabyubatse. Babuloni ni we wayidesigninze, n'imbaraga ze nize n'ubwibone bwe n'icyubahiro cye. Imana iramubwira ati utangiye gukora ku cyubahiro cyanyu kinosha, jya kurisha. Rero icyubahiro cy'Imana ugomba kukishyira hariya ntigikorweho. Ikindi, urundi rugero rwiza ni Nimurodi ramuzi mu itangiriro, ngo batangiye abantu batangira kugera ku rwego basamborotse Imana, ngo bagomba kubaka umurwa munini, umunara ugera ku Mana. Ngo barubaka batangira kubusanirizwa indimi, kubera ko Imana bari batangiye kuyimenyera, ngo bubake bagere ku Mana. Batangira kubusanya indimi. Umwe yabwira undi ati meza amatafari, akumva aramubwiye ngo urimbwa. Ubwo itafari hejuru yarigeze agahita ryohereza kuba sakarimumenesha umutwe, kubaka birabananira. Rero ikintu nashaka kuvuga cy'ingenzi ni uko turebe ibintu Imana dushakaho mu buzima bwacu bwa buri munsi, kugira ngo tubashe kuva mu buzima turimo tuzamuke tugere ku buzima bwiza Imana igira gute yaduteganirije. Tugere ku buzima bwiza Imana yagiye tugenera, tugere ku buzima bwiza Imana yagiye iduha, cyangwa se ubuzima bwiza Imana yagiye turemera. Kuko ushobora kuba uriho wenda, ariko uko witwara bikagena uko uzagomeza kubaho. Kugira ngo wenda tubihuze, reka dusome ijambo ry'Imana reka muri Zaburi 23 twumve Dawidi ibintu yajyaga avuga.
Dawidi yarajya avuga muri Zaburi ya 23 yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Ibi nibyo bita kwizera. Nubwo Dawidi abona bimeze nabi, nubwo abona ari mu ntama, nubwo abona abantu bagiye abakuru bari barabohereje mu ngabo, bari bafite imbaraga ko barahembwaga, bararyaga, wenda tuvuge gutyo, babonaga uburyo ubuzima bwiza. Umbwira umuntu uhora mu ntama arwana n'amadobo, uyu muntu afite ibyiringiro, ariko arabanga Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Mu yandi magambo, dukeneye kwatura ibintu byiza mu bihe bibi, mu bihe tubona bidukomeranye, ntabwo ariho dupfira, turavuga ngo tugomba kubaho. Kandi mu bintu bimwe nabonye bikomeye no kugerageza Imana. Imana iyo ibonye uyifitiye icyizere, nayo birayigora kugira ngo iguhakane cyangwa ikwirengagize. Yavuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Nubwo ndi mu bibazo, nubwo bimeze gute ntago nzakena, nubwo bimeze gute sinzakena. Ngiye nagiye nca mu buzima mbona bwakitwa bw'inzara, ariko ngenda nabona Imana ica inzira mu buzima, ukagenda ubona ibintu byongera bisubira mu buzima bwiza. Rero Imana ibeshaho abantu bose bayiringiye. Nubwo uri mu buzima bukugoye bw'amarira, ubuzima ubona butari gushoboka, uteranye ukabona ni ibihekane bimeze bicuramanze, utize no muri garidiyene utigeze ubona, n'ahahe hose utigeze ubona mu mashuri ashoboka, ariko Imana ikunda abantu bayizerera. Dawidi yigeze kuvuga ngo sinzapfa nzarama, kugira ngo mbwire abantu imirimo n'ibitangaza Imana yakoze. Uyu muhungu ubwo amaze kwatura ko atazapfa, amaze no kwatura ko agomba kubaho, kandi amaze kwatura ko agomba no gukira, noneho agakira ba bantu bandi bataranapfa. Urumva ahise yihutisha amasezerano, arayiyegereza. Amaze kuvuga ngo sinzapfa, icya kabiri nzarama, abantu bakiriho, icya gatatu noneho amasezerano Imana izayanzanira hafi aha, asohore ndiho, niyo namara gusohora ndiho, mbwire ba bantu bose n'abanyangaga n'abankundaga, babwire ngo dore ngiyi mirimo Imana Uwiteka ijya akora. Ibi ni ibintu Imana, ni ibintu Dawidi yizereyemo Imana. Imana ntiyakora iryo kosa ryo kugira ngo ibintu Dawidi yavugiye mu bantu bizagaragare ko itabishoboye. Ngo andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma. Ahangaha ni Zaburi yaturaga ashima Imana, ariko ameze nk'uwizereramo. Iruhande rw'amazi adasuma, hari amazi asuma n'adasuma. Uyu munsi ushobora kuba uri mu mazi asuma, ariko Uwiteka ntabwira ko azakuhavana akakujyana akakugeza iruhande rw'amazi adasuma. Ntukizerere mu buzima bw'uko upfuye, Imana ijya igukura mu mazi asuma. Abanyarwanda, Imana yadukuye mu mazi asuma 9 Imana yadukuye mu mazi asuma itujyana iruhande rw'amazi adasuma, ahantu hari akayaga keza, hari ibiti byiza, ahantu tubasha kubaho tukumva dufite umutekano. Ayo ni amazi adasuma. Ese ni biki wizeye? Wizereye mu biki? Wizereye mu gupfa? Wizereye mu kubaho? Wizeye mu mpinduka z'ubuzima bwawe? Wizeye mu kwishima? Ese wizera ko uzagera mu buzima ahantu uzanezerwa? Simbizi, ariko ikintu nkubwira ni kimwe, nuko ukwiye kwizera ko Uwiteka Imana azakujyana iruhande rw'amazi adasuma. Aleluya! Ukava iruhande rw'amazi asuma, gasubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Mu buzima bw'ubutayu, mu buzima bw'ivu, hari ahepfiriye, ahantu baguseka, ni hantu tujya twambarira imbaraga, tukabwira Uwiteka Imana ngo dusubizemo intege. Rero nubwo ubuzima bugoye gute, ugomba kwizera Uwiteka Imana kagomba gusubizamo intege. Wari uzi ko yari byamukomeranye ngo yaryamye yihebye, ngo marayika akaza akamuhereza umutsima agenderaho iminsi 40. Wari uzi ko Yesu yafataga iminsi agasenga mu gihe amaze kubwiriza ubutumwa bwiza bumwiriyeho, nimugoroba akarara asenga kugira ngo yongere yakire intege. Wemera ko wa mugore wari umaze imyaka 12 ari mugongo wagiye agakora kuri Yesu akumva intege zimuvuyeho? Uzi icyo bisobanuye? Bisobanuye ko imbaraga z'Imana duhabwa zibasha gupimwa. Haleluya! Imbaraga z'Imana wazishyira ku munzani ukazireba. Ahantu bafite ibitoni by'ibibaraga, n'abafite uturogarama dukeya, n'abafite amagarama, n'abafite za nusurobo n'ibindi, ariko Imana ishobora kuguha imbaraga nyinshi bitewe n'ukuntu wayegereye. Dawidi yaravuze ngo asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Ntabwo ari ibintu nkorera kuba ngendera mu nzira z'Imana zo gukiranuka. Ntuzabishyiremo imbaraga zawe, ntuzabishyiremo ububasha bwawe, uzabishyiremo imbaraga z'Imana gusa. Uzategereze Uwiteka
Imana, uzategereze imbaraga z'Imana zonyine zibasha gushyira mu nzira yo gukiranuka, zizakuyobora, zizakurasira kandi zizakumurikira. Yavuze ngo asubiza intege mu bugingo bwanjye. Urabizi ko Dawidi yigeze gusambana, asambana n'umugore w'ingabo yohereje ku rugamba, niba ari Batisheba niba ntibeshye, ngo ariko aca bugufi, Imana imuyobora mu nzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Hejuru y'amafuti yakoze aca bugufi, imusubizamo n'intege, arongera arakomera mu izina rya Yesu. Aleluya. Mwene data, ndakubwira ngo ivu wawe urimo ryose, nubwo waba waramaze kwemera ukaryisiga, ndakubwira ngo uyu munsi ukeneye kwigaragambya, ugahakana ivu urimo, ugahakana ibibazo urimo, ugahakana amarira urimo, ugahakana agahinda urimo, ukavuga ngo today at this time I'm not in these ashes, I'm going to wear this crown of beauties. Ngomba kwambarira ikamba ry'ubwiza, gashayininga nk'abandi bakobwa, gashayininga nk'abandi bagabo, gashayininga nk'abandi babyeyi, gashayininga nk'abandi bana, nkongera gaseka, nkakina, nkanezerwa, ubuzima bwanjye bugahinduka. Kuvuga ngo ubuzima si ubwanjye, Uwiteka ashobora kunyambika ikamba ry'ubwiza mu izina rya Yesu. Yavuze ngo Dawidi yavuze ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Yavuze ngo naho nanyura, ndabizi ko ibikombe by'urupfu bibaho, igikombe cy'igicucu cy'urupfu kibaho, kirangose, kigota benshi, gitwara benshi. Aravuga ngo today ntago ngomba kuba muri iki gikombe cy'igicucu cy'urupfu ngo kimperane. Aravuga ngo naho nakinyuramo, haleluya, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe n'Uwiteka Imana yanjye. Ndabizi ko nubwo naca muri ubu buzima bumeze gutya, Uwiteka ntajya nsiga. Reka mbabwire, Uwiteka hari ibintu ajya akora akamera nk'atunyujije ahantu kugira ngo arebe imbaraga dufite n'ikigereranyo cy'aho tugeze, kugira ngo wongere dukomeze, kugira ngo wongere duhe imbaraga. Ariko hari ikintu Uwiteka atajya akora. Uwiteka ntajya akora iki kintu, ntabwo Uwiteka ajya dusiga ngo dupfe. Oya, ahubwo adushyiraho uruzitiro, agashyiraho abamarayika bakaturinda, tukanyura n'ibitugerageza. Niyo mpamvu ibyo twanyuzemo byose tutapfuye, kandi na kera kose yaraturokoye. Pawulo yaravuze ngo yaturokoye urupfu rumeze kuri iracyakomeje kuturokora kandi izakomeza no kuturokora. Ntabwo iturokoye uno munsi, izakomeza no kuturokora. Haleluya. Noneho yarakomeje aravuga, Zaburi yavuga yaratugatana bango ngo untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, ngo siza amavuta ku mutwe. Iri jambo ndarikunda cyane. Imana ifite ububasha bwo kutwambika ikamba mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana agutunganiriza ameza abanza atabirukanye, ntana atigeze ababwira ngo mujye mu gasiporo, atanababwiye ngo mujye kuba busy, atanabajyanye mu bitaro. Ahubwo Uwiteka atunganya ameza abanzi yabahamagaye. Iyi niyo secret abakristo tujya duhishwa. Impamvu dukunda gusubizwa byatinze, twababaye cyane, nuko Imana ibigira ngo abanzi babe kosatere ku meza yawe. Kubera ko ameza yawe Imana irabanza ikayategura neza, ikayategura itwikira, ariko abanzi bayashungamirijeho bagira ngo barebe ko ugiye kurya ibiryo bigayitse. Noneho bamara kubona ameza Imana iteguye, abanzi bakavuga ngo Uwiteka Imana niwe ubikoze. Rero Imana ntigikora ibintu itazabonamo icyubahiro. Impamvu ibintu byawe byatinze ni ukubera ko ikeneye kwegeranya abantu ngo icyubahiro cy'Imana kigaragare. Impamvu abanyegiputa bakurikije izangabo zigakurikira Abisirayeli, si ukubera yuko batari bamaze kubakomba. Ibigerageza Imana yari yaraboherereje byari byabaye konveke ku buzima bwabo pe. Abana b'imfura bari bapfuye, ibintu byabaye byinshi, bikeri byazutse, ibibazo byabaye byinshi. Ariko Imana kugira ngo igwize icyubahiro, inabatera umutima, irabanangira kugira ngo babakurikire, kugira ngo nibamara kubakurikira amahanga yo mu isi yose ahanga amaso Farawo n'ingabo ze. Kuko kera babaga ari abami bakomeye, muri bwa bwami bwabo bukomeye, babaga bakonekitingana, bavugana, ubwami butandukanye bugakonekitana, bukavugana aho ibintu bigeze. Uriya rugamba Farawo yarimo rwari ruzwi. Farawo areba ubwibone bwe, n'Imana inangira umutima we, ubwibone bwe n'icyubahiro cye, yanga kubihara, ariko Imana agira ngo izina ryawe rimenyekane. Farawo afata ingabo arakurikira kugeza igihe bageze ku nyanja. Bageze ku nyanja rero nibwo bamenye yuko Imana yari iri kumwe nabo. Farawo bagezeho, abanyegiputa bagezeho batura ijambo rikomeye, baravanga Imana ngo yagumanye n'Abisirayeli, twebwe twanga. Hari igihe kigera abantu n'ibintu na Satani ubwe bakavuga ngo
Imana yaramukunze twiratureka, kandi ni koko nibyo. Rero ntiducike intege, dukeneye gukomera, tukarwana, tukareba imbere, kuko Imana yiteguye gutunganya ameza mu maso y'abanzi bacu. Ikindi cya kabiri, ikintu kimwe nakubwira, wikunda ubuzima urimo, wikunda ivu urimo. Niba ubuzima ari bubi wibukunda, aho gukora cyane, usenge cyane, wizere Imana, kuko ijambo ry'Imana rigaragaza ko igihe cya nyuma mu bintu byagiye tuzabyegeranya, mu bintu byagiye biba muri Bibiliya cyangwa se mu byanditswe byera, abantu bose bo mu isi bashaka kwita ubusazi, birahari byinshi. Ikintu cya mbere cyabaye, abantu ku buryo bashaka bati ubu ni ubusazi bwari bubaye ku buryo utanabyumva, ni ukubwira Mose ngo arambure inkoni hejuru y'amazi. Buriya bwitwaga ubusazi. Biriya ntabwo binabaho ubundi. Umuntu arambura inkoni hejuru y'amazi, inyuma hari ingabo ziri kuza zihorera. Ikindi cya kabiri, hakurya hari imisozi, ntimuri buhunge, nimusubira inyuma barabica, ni benshi kubarusha. Abantu baraye amajoro bari ku nyanja, nurangiza ubwire uvuge ngo rambura inkoni hejuru y'amazi biragenda. Ikindi, Imana mbere yari yaranje kubwira Mose ngo bwira abantu bakomeze bagende. Noneho irababwira ngo Abanyegiputa mwabonye nimuzongera kubabona ukundi. Iryo jambo rikire mu mutwe, usumbirijwe uri ku nyanja, usumbirijwe umuntu akakubwira ngo bwira Abisirayeli bakomeze bagenda, ariho ubayoboye. Abisirayeli bamwe baravuze ati ubwo nyine dukomeze tugende nyine tugwe mu nyanja dupfe. Bamwe baravuga ati ariko nkubwire Moses, aho kugira ngo njye mu nyanja mfe njyewe nkomeze ngende, ndagoma ahangaha nicwe na ziriya ngabo cyanyamanike, nzamure white flag, mvuge yuko natsinzwe, nzamure idarapo ry'umweru, ndabizi ko bari bongirire neza. Niko bamwe batangiye kuvuga, abandi babwira Mose ati uri ikigoryi pe, watuvanye hari ahantu kutwica. Ayo ni amagambo akunda kuboneka mu butayu, akunda kuboneka mu gihe turi mu ivu, twigaragura mu ivu. Rero Imana iduha imbaraga zo kwatura ibyiza ku buzima bwacu, kugira ngo ahari bihure n'ibintu Imana ishaka gukora kuri twebwe. Kuko iyo twasenze akenshi, Imana iduha icyo ishaka gukora, iduha ibyo tugomba gukora, iduha umukoro kugira ngo twitegure gukwira mu byo Imana ishaka gukora. Ndumva ari ibyo twari kuganiraho, ngira ngo tuganireho. Reka suremo ibintu 5 byagufasha kugira ngo uve mu ivu, wambara ikamba ry'ubwiza. Ikintu cya mbere, ca bugufi kugira ngo abakomeye n'aboroheje bakwisanzureho, kuko ingeri zose urazikenera. Icya kabiri, nyurwa kandi wishimira aho ugeze, ariko hora urarikira ahandi haruta aho uri. Icya gatatu, izera Imana, ubaha Imana kandi ukorera Imana unayikiranukire, kuko mu kwizera niho washobora kurema ikamba ry'ubwiza ugomba kuzambara. Icya kane, kora cyane kuko Imana iha umugisha ibyo wakoze, ntiha umugisha ibyo wasenze ngo biguteze imbere. Imana iha umugisha ibyo wakoze kurenza uko yaha umugisha amasengesho. Yereka Imana ibintu ishyiramo umugisha wasengeye. Icya gatanu, ntukibagirwe abakugiriye neza, n'Imana yagiye ikuzamura, utazasubira aho watangiriye, cyangwa se ugasubira inyuma, cyangwa se ugahura n'icyo bita karma. God bless you so much again. Turagushimiye Imana yacu ko uramutse kutwumva. Reka ubutumwa bwiza abari kubwumva ndabasengeye kugira ngo bahe umugisha, kandi uhindure byinshi ku mitima yabo, ubarindishe imbaraga zawe, kandi twese utwongerere kwizera, dukomeze kugira ngo dukomeze guca mu nzira ushaka ko ducamo, kandi kugira ngo utwambike ikamba ry'ubwiza mu cyimbo cy'ivu. Turasabye umuntu wese wese iri jambo umubohore, kandi umwambike ikamba ry'ubwiza mu cyimbo cy'ivu. Duhagaritse imbaraga zose zakitambika ubutumwa mu izina rya Yesu Kristo. Amen.